Reka mbabwire akantu, kandi ako kantu mukanote neza, mukagenderaho umunsi ku munsi. Niba wibizeye yuko uri umuntu wa nyawe, niba ntabwo ujya ugira mu buzima, menya yuko wibeshya ko uri umuntu. Umuntu arangwa n'ubwoba. Ubwoba nicyo kintu cya mbere kigize umuntu. Rero nimba uzi ko nta bwoba ugira mu byo ukora byose, fatamo feri, ugende ku kavuduko gakeya, feri iba iya mbere, kuko umuntu ubaho utita ku kintu kijyanye na feri n'ubwoba ntabwo aba afite. Nimba uzi ko ibyo ukora byose nta bwoba bubamo, mbese utanatekereza ku kintu ugiye gukora ngo ufatemo agaferi, ubwo bwoba nabwo wizere yuko ufite ikibazo kijyanye no kuba nta bwoba ugira. Ikintu kitugize twese nk'ikiremwamuntu cyangwa se n'ikindi kiremwa icyo ari cyo cyose ni ubwoba, kandi ubwoba ni ingenzi, buturokora ahantu henshi. Hari ubwo ushobora kwiyahura mu bishi, mu bagizi ba nabi, bitewe no kuba nta bwoba washyizemo. Ariko iyo ufitemo ubwo bwoba, ugerageza gufata ku gaferi, ukikinga yenda n'ahantu ku gahuru, ukamaza ugakurikirana neza uko bigenda, ukamenya neza niba abo bantu koko cyangwa icyo kintu kidafite gahunda yo kuba cyagira icyo kigutwara. Icyo ni cyo cya mbere mu gufata feri bijyanye n'ubwoba. Igikurikiyeho, hari ubwo ushobora kuba ukora nk'ikintu runaka, ariko ukagikorana ingufu nyinshi zirenze, kugira ngo abantu babone ukora kuko babone yuko ibyo ukora wabishyizemo imbaraga, kwa kundi nkore banshime. Oya, kora ikintu kiri mu bushobozi bwawe. Niwugeraho icyo kintu ubona yuko nta bushobozi ugifitiye, uvuga ati: "Iki ngiki nta bushobozi bwacyo ngifitiye," ufatemo agaferi, kuko nuhatiriza uzahavunikira, cyangwa se uhashoreho byinshi kandi birangire n'icyo kintu kitagezweho, bitewe y'uko nta gaferi washyizemo mu byo wakoze. Ikintu uzakora cyose kitarimo feri, kitarimo ubwoba, ntaho kizakugeza. Feri n'ubwoba birajyana, kuko iyo ugize ubwoba nabwo ugenda gake mu kintu uri gukora. Noneho rero nubaho ibyo bintu bibiri utabifite, uzaba uri kujya ahantu hazagutwara igihe gito cyane kugerayo, ariko ugereyo utakiriho. Fata feri mu byo ukora, genda gake, hanyuma nibirangira biherekezwe n'ubwoba bwinshi. Ubwoba kandi burabanza.